byari neza se nawe utateragura ikaze jango simba nakoze akazi katoroshye baravunikiye cyane asidete sabaka antikiye ibiganza byawe ndabizi wenda mfite akazi gaciriritse sibyo ntabwo nganya umushahara nawe ndabizi wenda nyine ntabwo ndi umukire ku rwego wifuza sibyo ariko se basi ariko sinabura amafaranga atunga umugore ushatse kuvuga ngo wakemera gushyingiranwa nanjye nawe ibyo bitekerezo bigere gushyingiranwa nawe mwese wereka nkubaze sinakubwiye ko ikizakiduhuza njye nawe ari kimwe gusa kiriya hari ikindi ubutambe urumva ufite ibitekerezo byo gushyingiranwa nanjye unzajya mpora nzano no kuryamana nawe ito ntabwo ndi gusa oya baby nakubwiye ngo iki oya njye nakubwiye ko ari ukwishimisha gusa njye nawe ntabwo nakubwiye ko nzaza njye mfite ubwenge bwo gushaka nawe ubu urumva wanshobora hano nakubwiye iki nanjye byatangiye ari ukwishimisha ariko ubu nsigaye mukunda oya iby'urukundo ntabirimo icyo muzwa nawe ni icyo ngicyo gusa nta bintu by'urukundo reka wanyumvishe oya ukumva ko ari reka no kundeba mu maso narabikubwiye ibintu byo gushyingiranwa nanjye nakubwiye ko nazakundana nawe ari uguhuzwa n'ibyo gusa ko nshimisha gusa mvana n'akaboko imbere si rero ibintu nkore oya genda urivumbura se twavuganye ngo iki njye nakubwiye ko nta rukundo ari ibyo gusa nta kindi tuza ndigende genda genda umvara nimba none aranyibuka nta nubwo arananyibuka sinzi nimba aranabyizera Halo. Nasa subiye ko mba nkwibuka. Niguteze? Ntabwo bikureba. Ibyo umbwira abandi ifite akazi. Nyine ndashaka kukubwira. Umbwira igihe ko namenye akagirana nawe. Numva icyo nashaka kukubwira. Nashaka kukubwira cyagiye nyine duhura uri kumva. Siko nyine byarangiye unteye inda. Byarangiye? Nteye inda. Wayibyara. Wayivanamo. Sha ibyo ni akazi kawe rwose bikurebe ko napfuye bahora kwibuka. Ariko si ubwo ntabwo wakwihangana ukaza tukabiganiraho umwana si uwawe. Kuganira nawe igihumba muko. Rero umwana cyakora we ntabwo bazaza kumutora cyangwa ngiza no kumutora ntabwo dufite ahantu twahuriye atabikunze wawe mu kuko ibindi ubukwe ejo bundi nuko umbwiye ni icyo ngicyo unyitoje tujya kubikora wari kumbwira ngo iki nkubwira ngo tubane kumbwira ngo ntari ubwo inyiturano ndayibonye ntawe shangenda ahubwo nifite akazi kenshi uzi ndi kumva kumbwira ibintu by'amakanzu si byariwe kanzu yo kunywa
ntabwo nari nayibona uretse ko utaje ngo tujyane. Umusore yari wari umanyuze ku mafoto sinakubwira ngo ni nziza. Ntabwo nabyemera tutajyanye. Nta kibazo. None se reba ntayanze nshaka nari ndakwereka twazajya kuri mukwavukiye. Urishimye? Iyo mbisanze bari nakwereka ati kariya kazu ni keza. Sinakubwiye ko nayikunze. Tuzagenda ikindi akadegisi kwakundi kubona kudoda byari ndamubwira ngo ngiye twara kumutu ku mazi. Nose ubwo urumva byabura. Ariko nakubwiye ko nayikunze. Cyiza cyane. Ko hari ikintu nashaka kubwira. Byemero cya ahubwo. Oya ntabwo muraka gusa nabiterwa ni. Ntabwo bifata nabi. Oya. Nta kibazo. Nyine nanze kubikubwira kubera nari mfite ubwoba. Ubone ubwoba. Nyine Ntikiye uragiza. nashaka kubwira nyine ko mfite umwana. What? Repeat. Icyo ndikubwira. Nyine narabyaye. Warabyaye ufite umwana. Hari ubwo ushaka ngo tugiye gukora ubukwe mbere umugore. Nasa hari icyo bitwaye. Nsobanura ngo uri kumva nta kintu bitwaye. Ndajya kugira umugore warabaye umugore. Ikintu ngo tujye ngo kubera iki wiri kwirengagiza. Byari ikibazo. Byari ikibazo kirimo. Hari ikibazo. Shanda nzi ko natomboye. Nakwifurumye. Muri make naragendesheje. Nasa umwana hari ikibazo. Njye nari nzi ko n'ubundi nta kintu bizabitwara. Niba se ufite imyaka ingana? Niyo mpamvu rata usubiye ugatahe yego urongera wigarura ku isuku. Urumva byakunda kuko ngiye musudandaza. Sinayo kuvuga ngo byinshi birakwifura. Please ceceka nta jambo ryawe na rimwe nkeneye kongera kumva. Icyo kintu nshyira mu kuyumva kunyumva. Bebe asohoka. None se bwo hari ikibazo kirimo umwana. Yego uwo nguwo uzabaye ibinya none muri wa mwanda byumva. Ndeguzwa zabaye ibinya. Urya nkubwire gute rimwe kabiri gatatu. Ntubwire ati wabaye umugore ntabwo uri umugore. Ndagira ngo umvire iwanjye ibyanjye nawe biragira aha ngaha. Nase nabaye umugore hari ubwo ubundi wari ubizi ko mfite umwana. Yamwihorera. Washatse kumbwiza ukuri sibyo? Ngo nanjye rero byakira nk'uko mbikubwiye. Ariko nawe ugomba kwakira ukuri nk'uko nkukubwiye kuko nawe wabimbwiye witeguye ukuri. Oya mbaganira n'ibintu byose twari twarateguye nyamutatu zose twatanze. Mbega wambaye agasuka. Oya Please mbabarira usohoke sibyo? Ujye kureba umwana wawe. Ujye kugira ibyawe witaho sibyo? Ntabwo ibindi bindi bikemuye. Sohoka bebe. Kubera umuntu urajya gusubira inkingo kandi twe tumaze igihe dukunda. Please toka. Ariko se ndebera nk'umugomba pe umuginga ndamukaritasi. Ejo bundi yahushije igitego. N'ubu ngubu aragihushije. Ngewe yayo madite ngiye kuyivaho ngiye kujya mbetingira itera idome. Abajama muri ya sinzi ikibazo bafite. N'ubu ngubu ipari yanjye yongera hiye ndagaswingingire. Nturacyane ku kinda yawe utavuyemo. Sister.
ntabwo ndabizi warahuritse wariyandaritse sibyo, ariko ntabwo nari nzi ko byagera ku rwego rw'uko wakihakana ubuzima bw'umwana wawe wibyara. Urumva ko kari byo? Ntabwo nabyemera ko ari byo, nariyandaritse ariko ndi gushobora, ndi kwiga nyine guhinduka, nanjye nyine kubyakira byarangiye. Mushiki wanjye, icyo ngusaba ni ukwiyakira. Erega umubiri wawe ni ingoro y'Imana, Imana yaguhaye sibyo, ni icyubahiro Imana yakwihereye sibyo. Rero sister mushiki wanjye, icyo ngusaba gerageza guhinduka, ndagukunda urabizi sibyo, kandi n'Imana iragukunda. Rero ihangane rwose usubire ku murongo muzima, we gukomeza muri urwo rugendo. Umwana wawe wamubyaye mukunze, ugomba kumubyara kuba itaravuyemo nyine ukamurera sibyo. Mushiki wanjye urabizi rero, dufatanye uru rugendo sibyo, kongere nyine ube umwana usanzwe, tuganire nk'umushiki na musaza ndetse n'umwana wawe umukunda sibyo. aho mfasha nyine dufatanye duhinduke, urabinyemereye? Urakoze cyane.